umunyamatiku ku muntu w'umugabo nkanjye cyane rwose ungize umunyamatiku uri kugenzwa n'umuntu ugira inama ungize umunyamatiku aha okay yamaze mwakumva ntiyatinze no kubona uzabiho akose ubundi nubwo ngaragara nk'ikijene n'ubundi nshatse najya gusumba karagaye n'imbonye hararagura karagaye nkajyanyemo ntago nabura 30 ahubwo reka nze nicomoke genda kwiyamye ku mugabo wawe nawe ndakwiyamye urumva niba ashobora kuba kubwiza ukuri kandi ukubwira ryari ntago nzi ibyo yakubwiye ariko ashobora agira ugutwi ku mugabo wawe areba itamureba mami uraje yambe mwana wanjye yambe neza gute isa kanica iminsi 3 yose ntabwo iminsi 3 suri kubona ari myinshi shamata wowe waratinze iminsi 3 yose uri mu mahugurwa se kara kazi nene nagiye kugira ngo tureko twabona kwiterambere ryaza mu rugo rwacu byatuma tutubonera umwanya iminsi 3 yose none myinshi pe bari watinze uko biba bimeze ariko nta kundi Usko mba nakubuze ngo ngarike umusheri wanjye wowe musheri nabaye umusheri nuko utabizi nabaye umusheri mwiza ariko gari amafaranga muremure ushinguye ufite umusatsi mwiza wirende ufite amasunzu afite inyuma w'inzobe ni mwiza none se wamukundiye amarende kandi numva ari kumurata ukuntu ateye ese amarende nayo mu byatumye nyene mukunda nibyo yani mugire afite business ikomeye Sasa mubikora ese kumba nakubuze ubwo ushaka umwanya nza mubwireze mubona ubu ndahari nta kibazo uzamunyereka amahugurwa yarangiye ubwo yarangiye ndaruhuka nk'icyumweru uzamunyereka muri weekend zawe ni gute utigeze ureba kuri biriya bisubizo bya Ariya ko bamusubije ko agiye kurira indege ukaba utumije yitegura hasigaye amasaha 2 ni gute wahangaye kutabyitaho mami nibyo ni amakosa yabaye ariko nyine nanone nike ko ndabahamagara ndi kuba inkuru nziza iruta amakuru mabi ntabwo yapfuye sibyo iyo nkuru byanze bikunze ni nziza cyane niba ari ababyeyi bamukunda barayishimira gusumbya uko bakitaye ku makosa yagize iteye yabaye ariko uzi ko umwana w'umuntu aba ari umuntu ukomeye kumenyesha ababyeyi mu mitagihe mu bintu byihutiwe gucya kandi utarateguje ariko twe tumufite urumva atari ikibazo kiri ujye ukosora ibintu pe mami nyine urumva ntangiriga nta nubwo bagakwiye kumbaza gutyo ni akazi kanyu nako kacu tuba turi ndimba ntanganye nako ndi kugakora nyine ngo ndebe ko byagenda neza niyo mpamvu byagenze kuko nanjye iyo mbireba karimba tuba twanaramuhaye umwanya akajya gusezera biwabo mu cyaro kabwira mama w'inkuru nziza cyangwa se uko bigiye kugenda bityo batazahangayika yego ndaza guhamagara iwabo ndebe niba byakunda mbibabwire ko kubyumva urumva biraba bikomeye gusa nimbibabwira ntabwo babihakana nyine kugira ute kubyumva ntekereza ko yaba yarabwiye iwabo inkuru nziza kandi nta kuntu ari kubwira inkuru iwabo nziza ngo yibagirwemo izina Chris cyangwa se wowe wakwibagirwe na mushiki wanjye na papa ukuntu uyu famiye twamufashe nk'umwana kugeza naho twamushakiye scholarship akaba yagiye kwiga muri Canada ariko baba ntabwo babura kwishima ati gute rega ahantu yaturutse mu cyaro usko tuntu twinshi ari nge batumwigishaga nagiye mbibona nuko zibirahure mbese ngo bihanagura gute ngo byagenda bikameneka ariko yatubereye umwana mwiza usko narigiye najya mu cyumba nkumva ari gusenga nkicara ku rugi ahumva ari umwana twamenyanye afite bibiliya arimo asenga mwaho afite bibiliya cyane ariya ndamukumbuye Yesu ashimwe mwana ese Yesu ashimwe ku mutima ngenda nabwiriza babwiriza abantu bagafashwa vyahatari iyo Yesu ashimwe ivuze ntabwo kuvuye ku mutima kandi kwisa nawe sawa nyine ndabona weho mana utari mu rukundo kandi ndabona urenze mba nshaka icyana nkaho giceka mba mbwiye rero urukundo nabandi bo nubwo ari ubwanjye nahita njya mu byo bworoshye noneho gushatse kumfata nk'akabenzi
agaruka akabenzi uvuze iby'ubworozi shaka umuntu wo kuvuga ngo ni umukristo iby'Imana birimo neza no kuza umbwira ngo iki n'iki sikusuzugura ahubwo wowe reka nkubwire njyewe umva nkubwire ariko umva nkubwire njye mbabarira unkunde gusa basi unkunde byonyine umpa umwanya wo kunkunda kano kanya ukirara nkawe ntabwo ndenze ko ngenda umuntu ukunda ibintu by'Imana wabyinjiramo cyane ariko wowe ntabwo bigusa pe uri ikirara biragusa njye nararirimbaga muri korari ariko umva nkubwire nabonye umwana nkawe ufite inyashi zimeze gutya ndavuga ati wallahi noneho ntago nakureka ni ukuri kw'Imana ngo bwira umuntu umukristo uvuga nyashi koko byari binzimye ntabwo ngiye birimo ahubwo uzashaka kino cyana kirarenze shumi kirarenze data we mami noneho ibaze ko iye hari umunsi yigeze kuza abaraje arambwira ngo Chris ntabwo uzi gusenga bitwa n'inkuba aranyigisha bigeze aho ndarambirwa ndavuga ngiye gusenga ndabizi nsango ni papa wamuneje ngo azanyigishe gusenga n'ukuri ariko siko ngiye wajyaga nsanga mu cyumba akambwira ngo singo sera waryamye usenga reka da narangiza nkamubwira ngo waza tugasengana tugasengana akajya kuryama byiza cyane nzamukumbura nawe bitanze umusaruro ariko mama mukabije kuba neza uziko hano se nyuze barambwira mama wanyu aba basore yaba urubyiruko ngo byubaha akazi abarangije kwiga ngo mbese ngo warimo nimero ya mama wampuza n'iwanyu ngo bakampa akazi mbese nyine usanga bavuga neza mbo Imana yatugiriye neza natwe tugomba kwita ku bantu kuko ngewe ari ntangira gukora uzumva uburyo bazaba uretse uzaba warangije kumenya utazasora umwana wanjye azarangiza ka system mbona kari kwiga nk'akantu katazarangiza wagira ngo ejo kazaba kabicumbitse uzarangiza uze dukorane ubishobore wowe data mama ngiye natekerezaga ko yarwaye amura uzi impamvu ku ishuri baba kubivuga amura umuntu w'umugabo ntabwo ibigo bituranye bo gare ngiye nkarwara amuru buriya oya mani ukunzi n'umutima ukomeye ngira narwara akadege n'ubundi papa hari nibwo yabyemera ntabwo ari isoko muri kumwe mwamfata agakungugirana na papa wawe umva ndakaza umuhungu papa hari ibyo nzano turabigarura hari papa hari ntabwo kaba kabyibwa aho ubonera ko katita ku bintu siko ngiye nigeze nsibira na rimwe uzi kubona rigiye hanze se byaturitse kuki wasibiye mu wa kane warasibiye kubera wari warwaye bakurikiza bamurwaye ibuke iyo ni impamvu yumvikana kandi byabaye igihembwe kimwe kandi amategeko y'icyo gihe babibara ikiri mu barwaye akarambura amategeko y'icyo gihe mami amategeko y'icyo gihe yavuga ko utsinzwe igihembwe kimwe bibiri ukabitsinda warimukaga sindangije nihuse ariko we yagendaga dubura kubera iki kubera abakobwa ngewe afite umusheri umwe gusa kuva mu wa kane ariko umuhungu wanjye ntacyo mushinja nawe rwose nubwo ujya unshinja ngo nkunda umuhungu wanjye cyane mwese ndabakunda nk'abana banjye ariko uretse pazo wenyine dukundana ngewe warumva bavuga ahandi basore pazo se urabizi neza ko pazo wenda ari wowe afite gusa ni ngewe wari wabona n'undi mukobwa uretse nyine abafamiliye cyangwa inshuti za mama bana murekera aho ngaho uza aho mwacocoraniye muhera mucyo cyane kubashera ibiki ngo no kurwara muru n'ibiki mbo Chris usabwa guhamagara iwabo ari mu cyaro mbo uhamagara niko nkubwiye mbaye nigende basi mami ndaza kubikora ariko kasi turabigaruka papa naza ari nige wasanga nakajiduye ngiye namwe ikiro mafi kwa kubitasi naguhonda yose ntabwo iramuzamba akakuzirika haramu kazajya haramo karakazamu se karakazamu uziko Bobby ndi inshuti nawe ngewe inkunda uziko ninjye wakazanye niba wakazanye siko katekimkuzi nta kibazo nanjye nshaka kureba umukwe wanjye kamana yanjye Mama yahimaze bwano nk'icuro nk'ebyiri udahari mawe ntabwo gushimishije kubona umugabo wanjye gitangaza birashimishije umva mfite amatsiko yo kumureba mva nzamubwira nanjye ejo azaze mubwiye ko ari we uzabahari ntabwo yaza nta kibazo ejo ntazi ubwo uzambwira reka mujye kuruhuka nananiwe ngiye kuruhuka gatoya ugiye kuruhuka urasanga nawe umutantine wacu yagutegura byiza umunsi wishimye se nabikunze none se umunsi nagusohokanye ibintu byameze neza wansabye gusohoka nabikwemereye kandi nambwiye yuko ari byiza
nishimye cyane. none se ahandi hantu ushaka kujya ingahiye Mu birunga. birunga Cyangwa tuzajya gusura ingagi. wabo nawe ndahakunda cyane Cyane ndahakunda bro ajya agiye akansiga nshaka ko tuzajya sibyo nkamwemeza shamva tuzarya n'ifoto. hari ahantu se habonye gute hari neza pe cyane se ko mbona ibintu byose uba wabyoroheje ntabyoroshye ni ukubera ikiba wabyoroheje ibintu byose reka n'ubundi iyo ukomeje ubuzima buragukomera ari sawa ko buri kintu cyose cyoroshye ari ngombwa ko mbikomeza icyazi ko iki ahantu hari somo Keza guzu. Shamani uyu munsi noneho uyu munsi wagenze nabi bro biriya biniga byanjye bishobore kuba byarabonye indi gang cyangwa indi rebo ahubwo njyewe ikintu ndi kubona ngiye gukora ese ubundi ko hano twabaga dufite amabanki aryoshye ibintu bimeze neza ubundi biriya bijama buriya byaba bisigaye biherereye bro uretse akose ubundi nubwo ngaragara nk'ikijene n'ubundi nshatse najya gusumba karagahene mbonye hararaguru karagahene nkajyanyemo ntabwo nabura 30 ahubwo reka nze n'icomokere keza uriya muntu nuba hehe mumenye na gute uriya niwe shere wawe umusore wanjye shuwa neza cyane mani uriya ntushaka kumwihorera nta kintu azakumarira uvuga ngo muri wese ushingiye kuki uriya muhungu aho nahuriye nawe hazi arega twigeze guhurira ahantu hari umuntu hagutelefone kandi sheri we ari kumujyajya amushaka y'iki amafaranga ese ubu uwo muntu wamwizera ubwo ntabwo ari njye nyine yawe guhamagara si sheri wawe uriya sheri wawe se cyane none se sheri we uriya muhungu ntabwo agukunda ubu gushingiye kuki kuko nabikubwiye hari umuntu ugeze gutelefona kandi amutelefona nka sheri we kandi umbwiye ko ari sheri wawe ubwo nyine ntabwo ari njye kubera iki kubera iki njye ndabizi ko nkunda urumva ibyo bintu uri kuvuga ntabyo nzi pe ubwo nta mategeko uri kwiza amategeko umuntu w'umugabo nkanjye cyane rwose ungize uri umunyamategeko kugenzwa n'umuntu gusa ugira inama ungize umunyamategeko aha okay nyamaze mwakumva ntiyatinze no kubona uzabibona Keza kutari kuvuga. vuga iki vuga iki n'akara kagamo Keza witonde. Witonde ntukandikire umugabo ngo nakagabo. nakagabo bebe Yubanzure nakagabo mva umva nkubwire Keza. Mbere yo gutuka umugabo wanjye ngo nakagabo yubanzure bakagabo muri kugendana mbere yo kugira umugabo. uvuze Uri kumva? Genda kwiyamye ku mugabo wanjye. nawe ndakwiyamye Uri kumva? urumva Niba umugabo wanjye ashobora akagabo ashobora kuba kubwiza ukuri kandi ukuri ryari ntago nzi ibyo yakubwiye ariko ashobora kuba agira kubwiza ugutwi ukuri k'umugabo wawe areba itamureba ari guteranya ibikubona so ndarwana niki asubundi hano muri mubiki keza hano muri mubiki ko numva mu gitondo ese bebe ni ibiki ubwiye Keza ku buryo yambwira nabi gutya ni udutiko twenyine ubutigo twanjye cyane se bebe wambwira ibintu mubwiye nyamaze ibintu nkubwo uzabyicuza njye nicuza nkaza kukureba sawa nyine singaha ndaha ntaza harahanduri umva sheri kandi nkubwire uyu nguyu icyo ngiye none okay none ngaho igendere nyawe wanze kucyumva neza ndagenda mureka ajyane n'akara kagabo kewe kujya wita umugabo akagabo wanjye kureba uwo muri kumwe